Uretse kurya wowe twagenda nabo buri banze ngiye ikiyiko kimwe. Si kimwe se? Kureba bibiri. Bro, twaburaye twese, uretse gato nakwiyamye. Bibaye bingahe? Ntabwo byakunda, bro. Bibaye byinshi, mwana. Abasange gusa nibwo mbonye ko bitanye ibisambo koko. Tujye kuri uretse. Uretse nawe. Uburyo tugiye kubijyana n'ibi ngibi, gukora ka kaboro kameze nk'uko ningira nk'uko akukwepa niko bindi burya. Nanjye aho ntari. Numfasha. Njyewe uri buryo naki uzajya ukubita, uzajya uhamya undi azajya iki? Ndakwishe. Utomboye iki? Ukubita. Ngenda gukubita. Ukubita. Ninguhamya nzajya ndya. Umfashe umushije ndajya. None se wowe numamye? Kandi watomboye gukubita. Ntabwo uri kubyumva. Utombora gukubita, numpamya urajya, numusha njyewe njye numwe kongera itombore bushyashya. Ubwo ni umuntu ugiye gukubita. Okay, reka turye ikiko kimwe cya nyuma aranyuma buri muntu. Ariko kampisha ntabwo ari kugikunda. Bagiye sasa watomboye gukubita. Reka nanjye mbe nkomoza kugira ngo Twagiye. Narya icya mbere n'ikiko kimwe n'ibibiri aya ntabyo. Wamara Gukubita. iry'umukara. Uretse gato, shefu. Kimwe kavuganye. Bibiri ha. Kirimo kwicisha. Nta bibiri, kimwe. Oh my days, irú ọmọ mo wá rèé torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ, you will move out. Ko mumbuye kurya. None kumbura beramira. Noneho wowe Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Urashize none data. Wabiyo. Kandi turasiba amasezerano rutangira gukora gukubita kwede. Mwagiye. Wakwefite ni bibiri kwa. Wamaze ni kimwe. Arewe, bibiri bibiri. Bro, nashingagamo gutya ntabwo natsindagiraga, shefu. Ko nakuretse uriyorera, urajya reka niyorera. Okay, ntari gasi tutari gukoresha urusha nyine rero Ushyire kurofo. Ku ruhande. Ndayikiramo aha ngaha hose we. Yewe we, arushye bya bindi bibiri ndagasa. Twagiye, ntari bro, twagiye baranyine, rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Ukomeza ugira gutya, ugira gutya, ugira gutya, ugira gutya. You don go. I go catch you. Tsindagire, shefu, baba we. Rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, kabiri, gatatu. Nkata ndagukwepa no kunkata ngira no kunkata zana. Uretse gakeya, shefu. Nanjye kandi akubita, ndabona gukubitwa biratsindisha. Rimwe, kabiri, ngo gatatu. Niba tubaze gatatu turakubita, ndahita. Wamaze, shiraho, shiraho. Ayé mi Ah, tèmi. Wamaze. Nuko nguko ukurikije utari. Twagiye, ntabikira nagukozejeho, shefu, batuza. Think say you dey wise. Izo mwenda. Baba we, akamaro uri kurira rimwe, shefu. Mwana yamange byose nabibera rimwe. Baba we, buri ase wa man ukongera gusubizamo ntabwo byemewe. Nawe urabyishe, mwana, twagiye, ntarebe. Chéri, aba nibo bakozi bambwiye ufite bizewe. Mbona bari gukina mu muceri yacu, hari ababuraye bari mu mikino ya kibohe, eh? Nabazanye ari bazima, mwabaye. Habaye iki? Wabaye iki koko? Wabaye iki, boss? Uyu munyabanyabwe bamaze guhaga niko ajya ku gipangu arabwegetse nduzi ko hahaga, ko hahaze data. Ujya ku gipangu ubwegetse hahaze data wowe. Urabona ngo reba uri gukina mu muceri. Ariko se mwabuzwa n'iki kwikora ibyo ngibyo? Mba nabahaye Wabuzwa umuceri n'iki kwikora ibyo mwariye. ngibyo? Ararya kane ku munsi ni Nawe gutanga. wagiye mu kazi kawe, nawe ukajya mu kawe. Nawe ujya undebera abakozi. Nakubwiye kare kose. Wimbwira, wambwiye iki? Uzi inyana y'imbwa ugize gukubitana tse tse. Ako boss. Cyose ari wenyine. Murimo Utitiranye ibi. kurwanira muri uno muceri. Byahese. Ni agakino nyine k'akagame ko kuruhura mu mutwe. Mwabuzwa n'iki se kwikora ibyo ngibyo mu muceri mba nahaye? Bose, buretse gatoya, buretse gato, naguciye mu ijambo. Hari ikintu tutari bwumvikaneho. Kano gakino ureba gutya bro, ntabwo ari ak'ubugoryi nako bose, ntabwo ari ak'ubugoryi. Kano gakino karuhura stress, kandi urazi ko ufite stress, uba wiriwe mu bintu byinshi. Icara aha ngaha mbaze nkwereke. Muri gukinira mu biryo, reba nk'iki ngiki. Nawe warangije kose. Chérie, tuzi. Okay, uwo mukino ngo umeze ute? Icara aha ngaha mbaze nkwereke. Haguruka, haguruka. Ihute, ihute, ihute. Buretse gato mbaze nkubite bose amabe yanyu. Oya. Umenyera. Oya, ntabwo nabuze kiriya gihembo jya gutya. Yatenda kutwishyura bro, yakaza ndamugukubita. Nsobanurira umukino ngo umeze ute noneho dukore. Yewe mfana boss, mfana Kazuba ugikubita. Ufana? Boss. Boss, ugikubita. Boss, Okay. ukora umukino umeze rero. Ugiye kugira gutya, sibyo? Akantu bita gushyushyanya k'akanyacyaro kazi. Oya, ntabwo nzi, uransobanurira. Uragira gutya. Uku nguku? Ubite ninguhamye icyo twemeranyije twaba tuba twasheshe, ndaba nkitwaye. Ningira nugira gutya ugakubita ugacenga, ibyanjye nanjye nawe twemeranyije ibyo twashese rero tubitwara. Ushese iki? Wowe ushese iki ahubwo? Njyewe ndasheta umushahara wanjye. Umushahara wose? Wose bose. Rero ubyumve ko nta kintu. Fashe, nawe uje gukina ino mikino. Oya, uretse nze ndaje nkwereke Bose ibi ariko- biryo bariye, amafaranga nta n'atanu ngomba kuzabahemba. Okay, nta kibazo, umushahara wawe wose uwushyizeho. Ndawushyiraho. Ndawukuba kabiri n'intsinda. Yamaye ntigira rya bose, gira aho uranira umugabo wawe pe. Urabona atari satani? Imwe mbi ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Wagira ngo ni inzoka iri ku birigi. Allah Allah Allah. Ya. Muri Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Yamuhamije. Yego. Ya, inka ziranyishe. Muri wa bajya jya ntabwo kubura kabiri, ntabwo ushaka gukura umushahara. Bajyaho ntabwo kubura kabiri. Nawe uraje, akira. Nunkubita ukampamya, ndagukubira gatatu umushahara wawe. Numusha uramara amezi 2 udahembwa. Siko bimeze? Ya, kubyemera ni yego, nta kintu bitwaye. Kubihakana nenda kwirukana. Cyane rwose. Ngiye gukubita. Nta kibazo. Mwibitindaho cyane, we kubita nta kibazo, sibyo? Kwa nyoko. Oya, nawe banza. Banze mukubite. Kora, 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 tugende. Niyo mpamvu imyaka amaze gushinga ukabona mu buryo hazi ugenda ni nkuba mu ntoki hotse. None nta muntu ujya umenyera Bose urugo tega rwanjye. nawe. Kiramuhamije cyo ukanyagwa nacyo. Turajyana nabi. Bose, buretse. Buretse nkubwire akantu gato. Umufana muri kantu nikoreye kuri Murundi. Tatu twitwana twese. Ushaka gukora iki? Ngende ndashaka kumuhabura. Mbabarira utatwirukana twese. Mbabarira umufana njye na Murundi. Jyango, jyango. Bose fa. Amaso ku yandi. Uzi ikintu cya mbere gitumye nsaba bose kano kanya? Bagukubiye gatatu cyangwa ntabwo nabyumvishe. Nawe ushaka kumbwira gatatu se ku Ngo mushahara? ntakugukubira, ngenda gukubira kane. Nanjye ndagukubite kane. Sawa. Mabuja, kamusabira ikintu kimwe. Amezi 4 yanjye nzabona naravuye muzamuhe. Ntabwo nashakaga. Icara hano gato ukazura kwereke. Kazura kwereke. Nta kibazo. Buru, uri tayari? Ko tayari? Mabuja, uri tayari cyangwa urasara cyangwa uri mato? Igitomati. Amati, tega. Tega neza, gira gutya. Kubita. Ntabwo nawe ntabwo. Kubita nde? Yesu we, Yesu we. Muri ntabwo namena itomati cy'abantu. N'abari.